Ubwo mu masaha ya saa tatu hafi saa tatu n'igice ahamagara umukobwa witwa yangeneye Perusi w'imyaka 18 ngo naza mubwire. Perusi ageze asanga ahagaze ku meza yamanitse umugozi hejuru. Umwana aramubwira ati se papa yagiye gukora ibiki. Nta kindi kintu yamubwiye yisahiri ka meza aranagana. Umwana avuze induru mpita nitabaza abantu tumukuramo kugira ngo ubugingo n'ubu. Nyuma y'ibyo mbonye ibintu bikomeye n'amakimbirane yabona mu rugo nibwo nahise ntanga amakuru mpamagara kuri polisi ahantu hose ndabivuga. Ibi byabereye mu mudugudu wa Samuduha mu kagari ka Nyarubuye akaba ari mu murenge wa Rugarika wo mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda. Aho uyu mugabo witwa Baramya Jean Baptiste yashatse kwimanika mu mugozi ariko kubw'amahirwe umwana w'agatabaza n'umugore agatabara bwangu uyu mugozi bakawuca atari yava kuri iyi si ya Rurema cyangwa se ataragera kuri uyu mugambi mubisha yari yiyemeje. Ubwo mu masaha ya saa tatu hafi saa tatu n'igice ahamagara umukobwa witwa yangeneye Perusi w'imyaka 18 ngo naza mubwire. Perusi ageze asanga ahagaze ku meza yamanitse umugozi hejuru. Umwana aramubwira ati se papa yagiye gukora ibiki. Nta kindi kintu yamubwiye yisahiri ka meza aranagana. Umwana avuze induru mpita nitabaza abantu tumukuramo kugira ngo ubugingo n'ubu. Nyuma y'ibyo mbonye ibintu bikomeye n'amakimbirane yabona mu rugo nibwo nahise ntanga amakuru mpamagara kuri polisi ahantu hose ndabivuga. Ubwo twajyaga kureba iby'iki kibazo twasanze yaba uyu mugore ndetse n'umugabo we bamaze kugera ku biro by'akagari ka Nyarubuye umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ndetse n'abandi bayobozi batandukanye mu nzego z'ibanze barimo gukora igisa no kubunga. Bamwe mu baturanyi b'uyu muryango bahuruye ntibatinya kuvuga ko ikibazo cy'amakimbirane muri uyu muryango ari uko umugabo yagiye gushaka amaramuko mu mujyi wa Kigali cyangwa se gushaka ibyatunga umuryango umugore we ngo akazajya yiryamanira n'undi mugabo. Ngo dore ko n'umugabo we aho yari yagiye gushaka akazi mu mujyi wa Kigali nawe yari yarabyayeyo undi mwana. Ko ahanini ikibazo cy'amakimbirane yo mu ngo kirimo kugenda gifata indi ntera ngo bitewe na Satani wahagurukiye ingo. Ikibazo kiri hanze aha ngaha nge mbona nk'ubuyobozi bwahagurukira iki kibazo kiri mu ngo bukagikurikirana kuko byaba ngombwa abantu baba badashobokanye bakabatandukanye. Jyewe umugabo wanjye twarashakanye dushakana 97 umugabo wanjye ajya mu ndaya umugabo aramparika ngeze no kuzana umugore mu buriri musangana nawe nuko ngo ndabyihanganira wa mugore bamuca 40,000 yuko yaje kuryama mu buriri bwanjye. Uwo mugore kandi yari afite umugabo yitwaga Uwimana Kostasi Uwimana. Umugabo nyine yataye umugore aragenda agarutse ntibumvikana n'umugore none buri gutuma nyine ashaka no kwiyahura. Kuri uyu munsi uyu mugabo kuba yari agiye kwiyahura yari abitewe n'iki? Sinzi icyari kibimuteye niba ari imijinya sinzi ikintu kibimuteye. Amakimbirane y'abagore n'abagabo ni maremare ubundi yaje ni Satani yateye mu bantu basigaye bacana inyuma bigatuma amakimbirane aboneka mu bantu. Baramya Jean Baptiste yirinze kugira icyo atangariza BTN TV mu gihe Nyirahabi ya mbere Feromene umugore wa Jean Baptiste we kuri mikoro za BTN yatubwiye icyo aya makimbirane ashingiyeho gusa ibyo kuba aryamana n'abandi bagabo ibi byo yabiteye utwatsi. Amakimbirane yahereye muri 2015 umugabo avuye mu rugo ajya guhaha 2016 na 2017 akohereza ipura y'abana 2018 aramarika igere igihe amarika abagore babiri. Ikibazo cyabaye intandaro n'umwana wavutse hanze akajya ambwira ngo nabyara kuvuga ngo ni ibinyayira nyuma we ngo afite umuhungu. Nyuma y'akazi kaje kurangira yageze ngo akayatanga umutekano mukeye ari naho naraye hanze niyambaza akagari kagari karaza karatwunga. Nyuma y'ibi ngibi rero kugeza ku isaha kwa gatatu yanyibye amafaranga ari navanye muri kweyo ngize ngo ndavuze andaza hanze nanone angahe 8,500 ngize ngo ndavuze andaza hanze hagataho ngaho nkaba nacuruza akantu kitwa ubushera niko navanaga yipura y'abana ndakomeza ndidederezwa abana njye ubagize kugeza kuri iyi saha kwa gatanu agiye gukaratira ngo nimuhe amafaranga ndamugani kwa gatatu wanyibye amafaranga nta yandi nakongera. Kwa gatanu nabwo arongera ndaza hanze nyuma yo kwa gatanu ku iyi saha nayo ndi mugo mu masaha ya saa tatu hafi saa tatu n'igice ahamagara umukobwa witwa yangeneye Perusi w'imyaka 18 ngo naza mubwire. Perusi ageze asanga ahagaze ku meza yamanitse umugozi hejuru. Umwana aramubwira ati se papa yagiye gukora ibiki. Nta kindi kintu yamubwiye yisahiri ka meza aranagana.
umwana avuze induru mita nitabaza abantu tumukuramo kugira ngo ubugingo n'ubu nyuma y'ibyo mbonye ibintu bikomeye n'amakimbirane yabona mu rugo nibwo nahise ntanga amakuru mpamagara kuri polisi ahantu hose ndabivuga urakoze uyu mugabo wawe yitwa yitwa baramenye Jean Baptiste mutemuye mudugudu mudugudu wa Samudo amakimbirane ubona ashingiye ku cyahanini amakimbirane hashingiye ahanini nuko yakoreraga umushahara amafaranga menshi akagira ngo niko bizahora nyuma bamaze kumwirukana gukaza ibintu bihindutse mu rugo akajya atanga umutekano mukeye hari amakuru amwe mu baturage bavuga ko ngo ufite umugabo murarana mu nzu ngo umugabo wawe akarara mu gikoni bimeze bite na mugabo mfite ngo yabyaye umwana hanze nawe ari kumwihimura aho byaru nta mwana byaye kuri ubu ngubu hagiye gukorwa iki kugira ngo wenda haze kwirindwa ko ashobora kuza kongera kwiyahura nyuma yo gukurwa mu mugozi mwiteguye gukora iki mu mibanire yanyu kugira ngo hataza kuba ko gahunda yo kuza kwiyahura n'ubusanzwe ubwo muri abo maze kungwa n'ubuyobozi agatanga ndumva ari nawe arahayibereye mwamubaza mbari mufitanye abana dufitanye abana batanu bakobwa wese wumva iki kibazo cyavugutirwa umuti ku kihe kigero ku buryo wumva mwakubakwa mu karemya hatabayeho ayo makimbirane ahora ko gire ndi kwifuza ubuyobozi yuko umuti nabona kuko cyane cyane umuryango iwaje uratwunga nsubira ku buri ko cyane twumva ikibazo dufitanye ari ikibazo cyo kwisuzumisha ubwandu wakanga kujya kwipimisha njye bigeze aho ndaheba musanga ngeze ku buriri yashatse kundira inuza inzara ahangaha arangi nahise nsubira ku buriri bw'abana ubu kugeza na bugingo n'ubu narinde kurana n'abana akambira ngo ngiye ngo mfite akabito ngo kanuka kuva ku munsi wa gatatu ku munsi wa kabiri ku wa gatatu nibwo ibyo amafaranga niho duherukana kurara ngagutuka ngo iki ngo ndakabikanuka ngo ndamabyo muri wese kare tubyanye gatanu nicyo kibazo nari nafite n'abayobozi nabikibabwiye ni kibazo dufitanye ni ukundwa kayambyajije gatanu Habiyambere Alexis umunyamabanga nshingwabikorwa akagari ka Nyarubuye araduha ishusho yuko amakimbirane ahagaze muri aka kagari n'ingamba zigiye gufatwa mu rwego rwo guca aya makimbirane imiryango ikabana mu ituze ni nabyo munadusanzemo turimo tugikemura kuko uwo mugabo n'uwo mugore twari turimo tubaganiriza kubera ko dufatanyije n'inshuti z'umuryango tugerageza kubegera iyo twabimenye mbere icyo kibazo ukuntu giteye umugabo yakoreraga kure hanyuma akorera kure akohereza amafaranga mu rugo kugira ngo bahahire urugo noneho aho akazi gahagarariye umugabo agaruka mu rugo mu kugaruka mu rugo urumva yagarutse ari umugabo mu rugo koko noneho umugore nawe kuko yari amenyereye kujera umutungo bananirwa kubyumvikanaho umwe bikagaragara ko hari n'ushinja undi ubusambanyi uburayi mu ruhande rwombi ariko mu buryo twabisesenguye twasanze bose icyo cyaha mu gihe umugabo aho yari yaragiye gupagasa yabyaye y'umwana undi nawe hano yasigaye agira gute abikora musanze rero twari turimo tubaganiriza kugira ngo turebe uburyo basubirana ndetse hatavamo ibijyanye n'urwo rugo amakuru avuga ko uyu mugabo yari agiye kwiyahura ngo yavanywe mu mugozi byaba ari byo nibyo kandi kuko nawe ubwe yabitwemereye ibi bibaye mu gihe hakomeje kumvikana mu bice bitandukanye amakimbirane yo mu ngo aho abagore barimo kwica abagabo ndetse n'abagabo bakica abagore babo ni nacyo aba baturage batuye muri aka kagari bashingiraho basaba ko uyu mugabo ngo mu gihe yari agiye kwiyahura nyamara ntagere kuri uyu mugambi yakabaye ashaka ahacumbikirwa cyangwa se akaba afunzwe ubundi akaganirizwa kugira ngo n'ubusanzwe adasubira mu muryango akaza kwiyahura yabanje no kwica uyu mugore babyaranye imbyare eshanu BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda ndi Ndahiro Valensi Papi.